Murakoze, mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Mbere na mbere mbanje kubashima, nshima ubuyobozi bwiza bwatumye tuba abo turi bo uyu munsi. Nanjye rero ndi umugore witeje imbere, nubwo bitari byoroshye. Nakuze numva ko ngomba gutwara ikinyabiziga. Ubushobozi rero bwanjye, narize, mfite catégorie A, nabonye permis, ndangije ngura ikinyabiziga, njya mu muhanda, njya kureba icyo basaza banjye bandushije. Ubu iyi saha hano Kabarore muri gare niho mparika, amafaranga ndayabona. Naganye ibigo by'imari, mpafite moto eshatu. Nanjye mfite abo nahaye akazi bamverisa. Mbese mu rugendo rwanjye rw'imyaka 30 numva njye rwarampiriye, kuko nahawe agaciro nk'umugore. Murabibona ukuntu mfite isuzuki nziza rwose. Abagabo baraza bakavuga bati: "Ni wowe gutwara hariya muri gare, nta muntu urusha abakiriya." Ku munsi nahombye nanyweye essence sinabura 15,000 nyura mu rugo, kandi moto zanjye nazo ziramberisa mu cyumweru n'21,000. Ubwo murumva yuko twiteje imbere, nkangurira abandi bagore. Iki ngiki ntabwo ari igikoresho cy'abagabo gusa, natwe turashoboye. Umuntu wese mu murimo yumva yakora, ntacike intege, aze dukore, ibintu byose birashoboka. Murakoze. Arakoze cyane Mukansanga Joyeuse, murumva uko akataje. Yego. Aka kazi kamazemo imyaka ingahe? Amazemo imyaka 8. Imyaka 8 utwara moto. Atwara moto. Nicyo ugezeho nk'uko bigaragaje hariya n'amagambo ugiye ubaganiriza mu bayobozi bamwe. Ese imvune muhura nazo muri aka kazi ni nk'izihe? Ngeze kuri byinshi. Kuri byinshi, kuko mfite moto eshatu zikora ku muhanda. Umva ko ngeze kuri byinshi. Wenda umuntu ukureba yakwibaza ngo: ese umugore utwara moto nta kibazo ahura n'abagabo kuba bamufata mu nda cyangwa se bakamwegereza cyane ku buryo byakubangamira? Oya, baranyubaha. Baranyubaha, nta aka kazi nta mbogamizi mpuriramo nazo. Naho se za contravention za buri gihe? Nyine ugomba kwishyura assurance ya tagisi, ugatanga ibisabwa byose kugira ngo polisi mugendane neza muri gereza y'amahoro.